Nari gushaka ibikoresho byo mu nzu. Ni ibihe? Nari gushaka televiziyo. Hari n'ibindi bikoresho gushaka gukoresha byo kwimuka. Iri 650 y'ingihe. Nase kano gato. Ako ngako ni 190. Ko numva biri guhenda. Oya, ntabwo bihenda cyane. None se ntabwo wangaturira kuri iyi? Iyo washimye ntacyo twakumvikana. 190 ubwo nyine urambwira yuko usingiza. Urareba byibuze iyi ngiyi ariko ikureyemo n'amasheni yose. Cyane rwose urabona ko ifite couleur yayo ari nziza. Ni keza wareka 150 bakwishyura. Ni make cyakoze umpaye nk'J170 sava nayo. Reka twe kugurana kubera ko ndi gushaka televiziyo. Ikibazo noneho niba hari n'ibindi wareba ayo yo nta kibazo urayambaza. Hanyuma iyi yafite nayo ni byiza. Iyo ndi gushaka firigo. Hano hari ya 450, iri muri 250, hariya naho hari ya 360. Iyo nshaka yino ishi. Iyo firigo ni nziza, iri presentable no mu nzu yishyizemo rwose ubona ni nziza cyane. None se ariko nahangaha murahankorera nta kibazo. Mbese ntabwo wagabaza? Ntabwo wagabanyiriza? Ko ari make ibintu byaruriye niyo nayo mukara ni bazi. urabizi ko imodoka ubu ngubu bikomeye ibigeri n'ahangaha biratugoye cyane. Okay, nta kibazo. Urabona umuntu aba ikindi akubwiye cyane. igiciro cya nyuma kugira ngo twe kugorana tujya mu byinshi. Nta kibazo. Naribi noneho nshakira umukarani sibyo azayitwara. None nange reka nyarukira ahangaha kunani kuri sako nyazanye. Nta kibazo rwose. Usanga cyane rwose n'umukarani araba yahageze. Ntabwo reka mware televiziyo twebwe ndaza kuvuga nawe ubwo wambwira na nimero. Ngoma sige nyishyura. Nta kibazo. Nimero yanjye buriya ndagutegereje mu kanya. Ndaba ndi hano ndagutegereje. Sawa ndayo. Ndahita ino nimero niyo ndi buhamagare. Niyo yanjye uri bumpamagare. Sawa n'umuntu ubuze kwitora. Sawa. Bitimo. Okay, murakoze. Ruganga no mubyeyi ndi kugushaka mu rugo. Yisa. Ebuta ubu. Okay. Mama na papa bambyariye iki? Subundi buvuye. Uvuye he? Aho nakubwiriye. Zikina se ngo kuhamagara. Ko dukina agakina. Ikintu se kameze. Cyo kirabwira tujyana cyane tukijya amafaranga. Sibyo se? Yeri nama musaza wacu. Nabitekereje.
navuga reka ngo hamagare mugishe inama. Kandi uko nabipanze siko nabipanze se. Uvuga ati wateguye ko uzabigenza utubundi. ubundi Ijambo byibuze umukuru amafaranga byibuze afatika. Reka nanjye ibyo mbashaka. ubundi ukuntu nabiteguye nambwira nshaka kuzamuhamagara amubwira ko nyine byongeye twirukanye mu nzu sibyo ko nta mafaranga y'inzu mfite nkareba ko yayama kandi nkamusaba y'amezi 3 C'est serious ko ashobora kuyaguha icyo kweli. kiramundaga cyane kizayama Nakiga ko nabonye sigari n'igishishira. Iyo uzagikuraho kweli. cyavuye hasi kiramundaga cyane ibyo nyigiye cyose kirabyemeraga kandi ntiyabona inshuti ajyara hanze Hagiye inzu n'uyishyira 1,000. ubu ngubu yarangabanyirije None se arabizi ko bakugabanyirije? ntabwo abishye Kuvuga ngo rero niba ari amezi 3 nta mafaranga 1,000. ndabimubwira siko nta kintu wambwira ngo nyange ndabimubwira Niba barakugabanyirije ni inyungu zawe. Sibyo? ndabimubwira ko nyibyo ndari kunsura mu nzu kandi ntabwo n'amafaranga mfite kandi akaba ari ugomba kuyatanga sibyo kandi y'amezi 3 nawe ubwo niba uri bumenyere kabisa niba ari koko agukunda nyine ariko ugomba kumenya ubwenge ahubwo reka nze namuhamagara sasa reka mbe nsuye mu kazi rero sibyo uraza kumbwira uko byagenze nyine sawa ndaguhamagara nta kibazo twanama na message na te nari sawa ntabwo ari cyane ese ubuhanga neza ni uko gusa narindi kugira ngo numve se ikibazo ufite ikibazo ufite n'ikimeze giteye ikibazo mfite se ibi byanganyikanye mu nzu ibyo ndakurukanye mu nzu gusa nta muntu ukirukana undi mu nzu yakurukanye umurimo w'amafaranga angahe umurimo w'amafaranga amezi 3 wari amezi 3 byonyine se akaba aricyo kikumukuru cyangwa hari ikindi kibazo gihari rwose ntacyo pe ni inzu bakeneye amafaranga amezi 3 wamwishyuraga angahe ku kwezi mwishyura 100,000 kwezi wishyura 100,000 Mese hari ahandi wabonye se wenda byibura wakwimukira cyangwa iriya urayikunze wumva wayigumamo iriya ndayikunze nayishatse nyikunze ubwo ni 300,000 cyane okay mbona amafaranga nari mfite ubu ngubu twicaranye aha ngaha cyangwa uzani konje ndabona izuba ryana naryo rikaze
mabuja hano hantu se ndabona ari heza ariko hano hantu ni heza narahakunze nifuza ko nyine twasanga wakoze pe hari ikibazo se hari ikibazo gutera nta kibazo urakoze merci ndaje nanjye ngushyire mu kanya nta kibazo ese kudasa nta kibazo ufite kubira izuba mabuja ryemeze nabi kabanze mbirore hasi ubundi urimo kapeti n'itsinda mabuja nyamara njya mbona uzanyicisha pe sheri cyangwa wowe ikindi uba ni ikindi ese ubundi ntabwo ujya unywa inzoga ngenda umubwire dusubize abasore bategura n'inzoga mabuja ahubwo kamanze njye kwihagarika naturutse uriya ruguru numva nshaka kwihagarika kamanze ndakongera kwigenza ndahita ngaruka waretse se nkanagutumira ko inzoga ukanzanira inzoga reba ujya unywa gato nzane tubiri uzane turabona dushyushye dukonje si izuba ngo ibintu bishyushye n'usare uzane udukonje mu kirahure kenda uzanire ariko se wifata ute mabuja ndaje ubanguke ndaguha ka sheke ugende uyaripire hariya noneho bayaguhereze wishyure inzu nuko aremera se aremera nta kibazo angahe nawe ndaze kumwinginga si ubundi buriya ntabwo ari kundeba ntacyo ayo mezi atatu ndagira ndayakwishyurira noneho wishyure umwishyure numara kumwishyura oke ibindi bizaba biza nyuma nta kindi kibazo mufite urebye icyo ngicyo byo cyari kibabaje cyane burya iyo umuntu abonye aho kuryama ibindi byose bizanye nicyo cy'ingenzi nicyo cyane nicyo cy'ingenzi kandi urakoze urakoze kabisa nkoreye nuko nyine nuko nabonye nawe ushyira mu gaciro ugatekereza ukaba ugerageza kumufata neza nakumva ubwo nyine mba nditekereza mabuja ndende ndatashe rwose tuzanyivungishiriza cyangwa ugatuma banyica habaye iki iyo niri habaye iki shibiri nese ngo nicyara leta gitumye habuka bigeze ahangaha mpaka nanjye ndebe ukuntu uriya muhungu abonye yarahembye urakoze pe mani bw'umugisha yaje aransakuriza numva ndasereye cyane abantu b'iki gihe ntibarebamo ibintu biri hanze aha ngaha ukuntu isi imeze abantu barababaye barahangayitse ariko nta kundi nzi ko baba bazubatse
rero hari umuntu wakundagiye, hari misiyo nashakaga ko dukorana njye nawe. Sinzi niba muri tayari muri iyo misiyo. Misiyo imeze ite mabuja? Hari misiyo nshaka kunkorera, ariko iyo misiyo ukayikora neza neza. Shaka ko umuntu ugiye kunkigira. Mabuja, iyo misiyo byaterwa n'iyo ariyo. Misiyo ngiye kuguha yo kunshakira umuntu, uwo muntu ndashaka yuko uzajya umugenda. Urumva ukuntu iyo misiyo ugiye kunkorera, ndashaka ko uwo muntu umuhigira hasi hejuru, aho agiye ukamugendaho ukamenya ibyo akora, aho aba ari, abo avugana nabo, inshuti ze ukazimenya, byumvikaneho, umbwire ko iyo misiyo uzayikora neza, uzayishobora. Mabuja, uwo muntu ni iki? Akora iki? Uwo muntu mufiteho gahunda ndende cyane, ntapfa kukubwira none ahangaha. Ndashaka yuko gusa wowe ukora akazi ko kumuhigira, ukamenya aho aba ari, inshuti ze, ibyo akora, amasaha ye yo gutahira, mbese ukamenya gahunda ze zose ukazigezaho. Wowe unkorera akazi, nyuma numara gukora akazi ayo ushaka yose uzayabona. Nangahe? Uzishyura angahe? Ushaka angahe se ahubwo? Ufite miliyoni se basi? Kuko urumva Mabuja, urumva akazi kanjye ubwo kazahagarara, sibyo? Nzafata igihe cyo kujya nirirwa ngenzura umuntu, ngenda, urumva akazi kanjye kazaba kahagaze. Kandi wumve ko icyo kintu kitoroshye, kirakomeye. Ushobora no gufata n'ukwezi. Rero urumva ntabwo niba ari ako kamiliyoni ukagasinya ubwire. Kandi urumva sinzanakora njye nyine, nzashyiraho n'abandi bantu. Rero umuntu ushaka kuvugira n'ayindi. Mabuja, amafaranga yose ushaka ayo. Wasabye miliyoni ariko ngiye nkongereho igice. Gahunda yanjye ukayikora neza, kandi nguhaye ibyumweru 2 ube warangije gahunda zanjye, misiyo yanjye nguhaye. 750 hano. We turavugana kuri telefoni. Nta kintu nagukorera utari wabikora. Ndayaguha. Akazi karakomeye. Muri banki. Urumva? Amafaranga ndayakugeza kuko ngenda bikeneye cyane.